Ziraje we, ziraje we, ziraje. Tambuka rutaba rw'ibihogo nagabanye ziri mu rwuri, ikinyana cya rwirungu kwirahira urindenga baganizi. Bazibiramiza ubaramiza umuhondo ababyeyi ukabaramiza ikivugo. Iyo zisesekaye mu marembo abakobwa beza bazisanganiza ibisabo n'inkongoro. Tambuka rutaba rw'ibihogo nagabanye ziri mu rwuri, ikinyana cya rwirungu nkunda kwirahira urindenga baganizi. Maze nzakurata nkuratira n'abatakuzi wangeriwe. Erega ibiramizo baramiza umuhondo ababyeyi ukabaramiza ikivugo. Abari aho batigendera bihogo bihogoje Imana wesheje umuhigo. Dore n'ejo bundi wagiye kurushanwa amaritiro kuri ya kipe igicubira cyunamura. Iziraho zitigendera bihogo bihogoje Imana wesheje umuhigo. Mpore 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 mpore. Tambuka rutaba rw'ibihogo bihogoje Imana. Nuko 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 mpore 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 mpore. Igihe cy'amataha maze kibera nk'itamirije. Nayihingukije mu marembo abakobwa beza bayisanganiza ibisabo n'inkongoro. Inka zayo maze zivumererwa ziri mu ruhongore. Initambuka rutaba rw'ibihogo rwesheje imihigo. Maze umushumba wayo yayihumuza iravuruganya ivuruganya ngo akayivuruganya akayivuruganya ngo vurugu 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 vurugu. Maze iravubura ukagira ngo ni isoko ya niyongeri. Ibihogo bihogoje Imana. Ubukwe bwiza niyibutangira. Erega buriya agasozi kamanutse inka kazamuka umugeni. Inka z'iwacu zikomoka ibwami mu Rukari. Erega nayigabanye mu rwuri rwa Rudahiga umushumba zirongoye. Tambuka rutaba rw'ibihogo nagabanye ziri mu rwuri, ikinyana cya rwirungu nkunda kwirahira urindenga baganizi nzakurata nkuratire n'abatakuzi wangeriwe. Agasozi kamanutse inka kazamuka umuge. Igihe cy'amashoka amato abashumba bayo barabizi baramanuka amato bakayatereza kugira ngo nitera itama idatamira umusundwe igasoza itayijuse. Iyo ziri mu rwuri ni rutayobera utumaza tw'impotorera tugari. Utumaza tw'impotorera nta kayigimbe. Erega zirayubaha zikayubahiriza. Itambuka rutaba rw'ibihogo nagabanye ziri mu rwuri. Ikinyana cya rwirungu nkunda kwirahira urindenga bagani. Erega nagiye kugisha mu rwuri rwa Gasimba. Nibwo nambutse hakurya ya Uganda Kabagara. Erega umuguzi wazo yaraje arambwira ati ngo nyereka reka nyigura amagana. Nka sinayiguranisha amagana. Amagana y'abana b'Abanyarwanda akeneye amata. Ibiramizo baramiza umuhondo ababyeyi ukabaramiza ikivuguto. Erega n'ikimuri cyayo kirwanya indwara. Nyamuna bihogo byanjye rwa Mpindo inka. Ibihogo bihogoje Imana n'indenga baganiza ababyeyi baramiza ikivuguto. Erega ababyeyi ikabaramiza ikivuguto. Abona ishyushyu yayo yoza ikivuguto. Erega tambuka rutaba rw'ibihogo nagiye mu bukomane bwa Nyakayaga. Nibwo nayambukije hakurya mu birunga. Nibwo nagiye njyambutse hakurya nyivanye Nyakayaga. Zigeze mu bukomane bwa Nyakayaga zikomanya amahembe. Initambuka rutaba rw'ibihogo nagabanye ziri mu rwuri. Ikinyana cya rwirungu nkunda kwirahira urindenga bagani. Imaze nzakurata nkuratire n'abatakuzi wangeri. Agasozi kamanutse inka kazamuka umuge. Uwabuze inkwano nta bucyusa. Iyi ngiyi yahujije abantu benshi cyane abavandimwe baratarama kubera rwiru. Yagiye kurica, erega yagiye kurushanwa amaritiro kuri ya kipe igicubira cyunamura. Iziraho zitigendera ibihogo bihogoje Imana wesheje imihigo. Igihe cy'amashoka, igihe cy'amashoka abashumba barabizi. Baramanuka amato bakayatereza kugira ngo nitera itama idatamira umusundwe igasoza itayijuse. Iyi nayigabanye mu rukari, nayigabanye mu rukari bwami bavukanaga imbuto. Aho ni mu rwuri rwa Rudahiga umushumba zirongoye. Ish, wa, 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 wa. Nayiragiye mu rwuri rwa Kagasasira amazira atohagira. Hey, yeah, yeah, yeah. Zisesekaye mu marembo, abakobwa beza bazisanganiza ibisabo n'inkongoro. Iye, kundi inka we, kundi inka we, yampaye amata, ikampa ifumbire. Erega ni rutayoberana ziri mu rwuri, ni rutayoberana ziri mu rwuri. Iyo itashye isanga ibayivumera ngo vuu, maze umushumba wayo akayivuruganya ngo vurugu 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 vurugu, iravubura ukagira ngo ni isoko ya Nili iyo ngeri. Erega burya agasozi kazamutse inka kazamuka umuge, agasozi kamanutse inka kazamuka umuge. Rutaba rwa Bihogo, nkunda kwirahira, urindenga bagani. Erega maze nzakurata nkuratire n'abatakuzi wangere. Erega abana b'iwacu, nizo mpamvu ku ruhimbi ngo muragahorana amata ku ruhimbi, maze muhorane ibyasi ku ruhimbi, muhorane umutozo ku ruhimbi. Ninde wampagoreje inka agatuma yabira mu masaha y'umugoroba wanjye? Erega inzuri zanyu zizahorana ubushyo, amata y'iwacu sha. Humura, humura mbe bihogo byiza byahogoje Abanyarwanda, amata yayo yakamiwe Abanyarwanda barizihirwa n'ibihogo bya mpumure. Ish, wa, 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 ish, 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 ish. Ninde watumye inka yanjye yabira mu masaha y'umugoroba wanjye? Nayiragiye mu rwuri rwo kwa Gasasira yanga kuri, nigiye hino kwa Bugwanzira yampaye urubingo maze nyihaye we. Ariko umuzungu yarayibonye arayikunda. Reka yamaze kuyikunda ndamubwire, yarambwiye ati: "Bihogo bihogoje Imana yesheje imihigo, ndayishaka, ndayigurana 100." Ngo rega sinayiguranisha 100 y'abana b'Abanyarwanda bakeneye amata. Erega ibiramiza basuye ibaramiza umuhondo, ababyeyi ikabaramiza ikivuguto ikivura. Erega n'ikimuri cyayo kivura indwara zose ziba mu isi. Irisha umukenke, irisha urwiri, erega irya imvange. Nizo mpamvu n'umwana uyanyoye agira vitamini A. Baho nari kura inka we. Erega ni wowe wampaye mami iyo data atagira inka, ni wowe wampaye mami iyo data atagira inka, ntabwo aba yarambyaye. Agasozi kamanutse inka kazamuka umuge, kandi buriya rwirungurira yatumye mama mubona. Iyo batazigira buriya ufite nkabona umugeni. Maze tambuka rutaba rw'ibihogo n'agabanye ziri mu rwuri, ikinyana cyarwo nkunda kwirahira, urindenga bagane. Erega maze nzakurata nkuratire n'abatakuzi wangeriwe. Erega iyo turi kugenda tuvuvuriza ku bwatsi bwo ku nzira, kibera inka izitamirije zivuriza zihamagara izaza ziri mu ruhongore ngo vuuu. Maze muzacanira inka, muzahorane amata ku ruhimbi, muzahorane ibyasi ku ruhimbi, muhorane imonyi ku ruhimbi, ibintu byose. Erega mu bushyo bwanyu, mu nzuri zanyu hazahore mu bushyo, uko twazisobeka tukazibwira ngo itambuke, tukazikubita akiroshye zikigendera zishimye. Inka yanjye, inka yanjye, inka yanjye mama we, bihogo byiza bivanze n'ikibaba, nayiragiye mu rwuri rwo kwa Gasasi, nagiye kuyikama maze iratera mwangeri, nayimanuye hirya nitwaga kwa Mubiri, yampaye urubingo nyizaniye, nagiye kuyikamira maze ndavuruganya mbe bihogo we, mbe bihogo byiza wageriwe, nayikamye amata, amata meza y'ikivugo, bayahaye abana b'Abanyarwanda maze barizihirwa. Mwana amata ku ruhimbi wiye, mwana amata ku ruhimbi wiye, ibyatsi ku ruhimbi wiye, tubifurije amahoro yewe, hayi iwacu rwa Gasabo we iye, tuzanywa amata cyane rwose we, iwacu rwa Gasabo rwose we, urukundo ni rwiza ayiwe, urukundo ni rwiza, tubasezeyeho murane amata ku ruhembe ye, amata ku ruhembe ye, ibyatsi ku ruhimbi data we ye, ayiye ehe kundi nka we. Kundi nka we, kundi nka we, Ayiwe, ayiwe, kundi nka we. Inka z'iwacu we. Inka ni nziza. Zikunda. Kundi nka we, iye, kundi nka we, iye, kundi nka we, iye, kundi nka we. Kunda inka sha.